Ladies and gentlemen, reka twakire Kaduhire Kadudu, amashyi menshi cyane. Boyfriend, your love is a bomb. I'm yours, your cargo. Let's fly in your chopper. Hey, yeah. Olina omukwano talina ona mubiri magumba nga musekuzo. Wampa love, baby, wampa kwekusa, wamponya love, nigga. Busemikozo. Would you mind, would you mind calling your phone at any time? Would you mind kuteresa mutima na wampa? Kutujja, kutujja otali baby, omutima gubeera kutujja. Good job. Iriya ndirimbo njye nari nzi ko ari inyarwanda, ejo bundi nibwo namenye ko ari inganda. Ubundi igihe najyaga ndirimba ngo gutundya, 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 kandi uri baby ku mutima ukubereye gutundya. Ndishimye cyane, nshimiye mwe mwazanye abana hano, ni ibintu byiza. Hari igihe bazakura nabo bakumva bakora urwenya, ariko abana b'iyi minsi basigaye bagira amahirwe. Ubu ngubu usigaye ujya ku bigo by'ishuri ugasanga bateye ibiti, abana bakabigisha gutera ibidukikije bakanabibungabunga. Twebwe tukiga ibidukikije babiduteraga ku kibuno. None hari ukuntu abarimu badukubitaga ukagenda ugira ngo niho nyashi zanjye zagendeye. Yes, we. Mwa bantu b'Imana mwe, buri uzagira amahirwe, ariko reka nkubwire, uzajya uhora ujya gusenga buri gihe, buri gihe, buri cyumweru cyangwa buri wa gatanu cyangwa ku wa gatandatu uko bishobojwe, kuko hari igihe umara igihe utajya gusenga, wajyayo Satani akagufata akajya kwereka ibintu bidahari, akakubwira ibintu bitari byo. Nanjye ejo bundi nagiye gusenga ntari mperutseyo pe, byari byiza, barigisha ndafashwa, noneho bagera mu kanya ko guhimbaza batera agakorasi ngo warahabaye Mana, warahabaye, warahabaye Mana, warahabaye cya gihe. Turahimbaza, turahimbaza, no kubera kudaheruka mu rusengero Satani abaramfasha arambwira ngo ibintu bari kuririmba ntabwo ari byo. Numva atangiye kumbwira ngo ndirimbe ngo warabahaye Mana, warabahaye. Murangiye ntabwo ngiye kuvuga ku bintu byo gukundana, mfite ukuntu nitondamo. Burangiye ntabwo nagira chéri w'umunyamerika, reka reka. Ibaze nagize chéri, turakundanye, turabanye, igihe kirageze tugiye muri Amerika, tubayeyo, turabyaye, turororotse, mu kavakansi natwe tukaza tukagaruka inaha i Kigali gusura famille. Mama ni umuntu ugira urugwiro cyane, yagereye butwuzukuru twe wishwi ngo ni akanyamerika disi. Ugize ngo iki? Ugize ngo iki? Ugize ngo iki? Ugize ngo iki? Buriya abantu bakimara kubana aba bitwa abajene mariés, nibo bantu bakora ibintu bitari ngombwa imbere y'abashyitsi. Mujya kubasura wenda muri abantu mwiganye, mugiye nko nyine mugiye kwishimira ko babanye, ukabona baricaye, umugore ashyize amaguru hejuru y'umugabo muri salo, mukaganira, mukaganira, mukavuga inkuru zo ku ishuri ukuntu wenda batangiye gukundana, ugahita ubona umugore yikojeje mu cyumba, yagarutse yambaye nk'umupira w'umugabo, ese yambaye agakabutura wenda umugabo ajyana muri siporo, bakaganira, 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 ukabona batangiye gusomanira imbere y'abashyitsi. Mu cyumba ndaramo rero harimo Marie Jose. Are you serious? Z'injene Marie niyo nazo zikibiharaye. Mbere na mbere mumfashe dushimire Jean Paul, yagize igitekerezo cyiza kandi namwe mwaje kumushyigikira, ni ukuri mwakoze pe, muri abantu b'agaciro kandi turabashimiye. Ni ukuri nimujya mubona wenda yasohoye afishe, hashobora kuza abandi banyarwenya n'iki, ni ukuri mujya mumushyigikira. Urumva mu ntara wenda twebwe i Kigali umuntu agusitara akaguha 5, inoti ya 5, ariko buriya mu cyaro, mu ntara, kugira ngo umuntu afate inoti ya 5 ari inoti izinze, haba harimo agahene kabigendeyemo. Oya chéri, ntabwo ari ugucyurira, nayo ndi kuvuga nyine ukuntu tuba twabihaye agaciro kugira ngo mwigome mu mafaranga yanyu, biba ari ibintu bigoye. Nanjye maze bambwiye kuyishyura sinayishyura, kandi nanjye naje hano. Buriya nahoze mvuga ku bintu byo gukundana. Buriya abakobwa, niba udafite chéri, uzihangane ukundane n'umuhungu w'iwabo, ni rwo rukundo rw'urukirisitu rubaho. Ujya kumusura iwabo, ukagera ukisanzura, ugasanga mama warakuzi, bakuru be, barumuna be. Noneho kubera kwisanzura ukaba uzi nk'agaparasitike kahiye, ukaba uzi itasi yahongotseho, ukaba uzi ahantu wenda iyo bataze babashyira inzuho n'ibicuma. Mbese ubu ugera ukaba umwana mu rugo, ku buryo hari igihe ujya kubasura, abandi bashyitsi baza bakagutuma ku muhanda kujya kubagurira icyo kunywa. Indi ndayikora hera kanze nongere nsome. Buriya inaha nagize amahirwe, hari abakobwa bari naturelle, nta bintu byinshi by'i Kigali bisize nka make-up. I Kigali usanga umukobwa afite ibitsike by'ibikorano, ugasanga afite ingoyi z'inkorano, ugasanga iminwa, ikibuno, mu nda, ahantu hose harabaje. Yagiye baramubaza, bamugira umuntu uri artificiel, umuntu uri naturel ashiraho. Noneho ze ntekereza nsanga mu myaka iri imbere hari igihe kizagira abakobwa bari naturel bashireho, nk'aba ngaba ujya ubona ntabo kumubona aba ari ikibazo. Noneho tugeraho tubyakire bibe umuco, n'abageni bajye bajya kubasabire, ubone nk'umusaza aturutse kuri uru ruhande n'undi aturutse aha, ubwo ni muzehe, n'amazina y'abasaza azaba yarahindutse, azaba ari muzehe Pazo na muzehe Fisi, ubwo baje gusaba umugeni. Ubwo muzehe Pazo baba baraje ati: "Rero muzehe Fisi, ntuturebe gutya, uriya mukobwa mwaje gusaba buriya arakomeye, ni international." Ati: "Kuriya umureba mu gituza twamujyanye mu Bushinwa." Ati: "Kandi na kuriya miteye neza nk'igisabo, ntugire ngo twabikoresheje hafi." Ati: "Kuriya ni mu Budage." Ati: "Umukobwa wacu ariko ntumurebe kuriya yaranariboye." Ati: "Ariko ariya maribori ntugire ngo ni karemano, ariya maribori nayo mu Burundi." Murakoze, mugire amahoro.